Guys, ndabasuhuje cyane kandi mbifuriza kugubwa neza aho muri hose. Uyu munsi tugiye guswera, sibyo? Tujye tureka ibintu by'imikino ariko mwana, sibyo? Niba uri umugore mu rugo ukaba wima umugabo wawe igitsina, umva uzamuha ikindi kandi aricyo kintu cyonyine ushoboye mu buzima bwawe. So rero urumva biragoye cyane, niyo mpamvu uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe icyo wakora, sibyo? Wakora iki? Esike niba uri umugore ukaba wumva utabishoboye, urumva nta kintu waba uri cyo muri urwo rugo. Undi uri umugore agira agaciro iyo ashoboye sex, agashimisha umugabo we, so umugabo arishima cyane. Rero uyu munsi nibyo tugiye kurebera hamwe. Njya murabibona ndi mu buriri, ndaryamye, sibyo? Ndaryamye. So rero nibyo uyu munsi noneho tugiye kureba hamwe, turebe tuvuge ngo umugabo wanjye araje, wenda ndananiwe, ni gute namufata kugira ngo arangize? Kuko uyu mugabo utumye arangiza biramushimisha cyane, bikanatuma atajya hanze. So rero nibyo bintu ushaka kugira ngo turebere hamwe, tumenye n'iki twakora, iki twakora nk'abagore, abamama, iki twakora kugira ngo abagabo bacu bari kuzajya baducika bagende. So hari position rero nk'uko umeze, ushobora kugira gutya, ngira ngo wenda ntabwo ndi buze kwigaragaza cyane, akazamura akaguru agaturuka inyuma, yarangiza agakora sex. Ushobora no kuryama, sibyo? Ukaryama wubitse inda. Iyo wubitse inda umugabo aguturuka inyuma akakuryamaho hejuru, akazajya abikora. Arabikora kandi bigakunda pe, sinjye kukubeshya. Hari abagabo benshi bakunda no kurongora iyi position, iranaryoha bya hatari niba utabizi, sibyo? Rero byaba bibabaje cyane niba umugabo wawe aza akarinda agusaba utamuhaye, byaba ari ikibazo gikomeye, byaba ari ikibazo gikomeye kuko buriya hari ikintu njya nkunda kuvuga kandi nzanakomeza nkivuge, umugore ntabwo aba ari ururabyo mu rugo, si n'umutako, nta n'ikindi kintu gituma agira agaciro muri urwo rugo kirenze kuba yakora sex n'umugabo we, sibyo? Umugore yemewe kuba umugabo we igitsina, umugabo akishima, ndetse n'umugore burya ahabwa agaciro. Ariko niba uzi ko uri umugore w'umutako, umugabo agukoraho ndarwaye, ugahora urwaye, ugahora uri mu bibazo, ugahora uri iki, icyo gihe we nta kintu kimwe nabona nakubwira usibye kuzababazwa n'umutima paka, sibyo? Ubabajwe n'umugabo wawe kubera iki? Wabigizemo uruhare. Umugabo amaze kubona yuko bidashoboka ko kubana nawe bidashoboka, reka njye nigira hanze njye nza nujuje, sibyo? Umugore mu rugo iyo atazi guteka, umugabo aragenda akarya resitora akaza yahaze. Esike uhomba ninde? Ni umugore cyangwa umugabo? Undi uhomba muri abo ngabo. Bivuze ngo rero byanga byakunda, uko byagenda kose hazajya habamo ikintu cyitwa icyuho, habamo icyuho, ukora amakosa, ujye ute, mbese nyine kubera iki? Kubera yuko ntabwo uzi kwita ku mugabo. Umugabo ikintu cya mbere ni ukumwitaho mu buriri, sibyo? Ukamuryohereza, ukamunyongera amavangingo akanyaza akayabona, ukamwitaho, ukamusoma, ukamufiringa ku buryo umugabo akureba akavuga ati kabisa byanga byakunda uyu mugore ntabwo nigeze nibeshya. Ariko nutangira guha amahitamo mabi umugabo wawe, biragukoraho, biragukoraho. Mureka akujegeze, sibyo? Ikibuno ni icya leta, mureka akujegeze, akumvishe. Nuramuka ukomeje kumuha amahitamo atari meza bizakugora, bizatuma umugabo akomeza kugutekerezaho, yibaza avuga ati ariko si nk'uyu mugore koko, uyu mugore nzamukorera iki? Ese uyu mugore amariye iki? Usange ni ikibazo gikomeye cyane. Rero nyabuneka nshuti zanjye, icyo nababwira cyo ni uko uko byagenda kose, uko byagenda kose, nshuti nakugira inama yo kuba wamenya uburyo ugomba kubakamo urugo rwawe, umugabo wawe ukamwitaho, umugabo wawe ukamuha imbere n'inyuma, kuko n'ubundi ntabwo uba ukeneye kuzongera kuba isugi. Uri mu mugabo wawe uzagiteremo ibijumba, uzacyambike. Uzagikoresha iki? Nta kintu na kimwe. Nicyo cyaremewe. Ntabwo uteze kongera kuba vierge. Kimuha kijombajombe, agikubita amatama yose, umva amasharwa bwose bugishiremo. Cyo kuvuga ngo rero ngo ugiye ngo kunyura hirya, ngo ngiye ngo wapi, ngo ndibabarira, mureka kurongora mpaka ubwo bubabare buzashiremo. Kandi birashoboka cyane. Rero buriya njyewe iyo ndi kubagira inama, nkabona ntabwo muri gushaka kubyumva, ndabihorera. Nta kindi kintu nabakorera, ndabihorera. Hanyuma noneho ukazasigara uri gutekereza uvuga uti bimeze bite? Bimeze bite? Nyabuneka iyo nza kumenya, iyo nza ni ikintu kibi cyane. Warabwiwe ariko ntiwumva. Iyo nza kumenya nkakurikiza inama za Brenda simba senye. Kandi njye narakubwiye amanywa nijoro, ndavuga ndasarara kugira ngo ubashe kuba wowe ubwawe wabasha kugira gute? Wabasha kwiyitaho, ngo umenye agaciro, utuze, wubake. Buriya rero umugabo n'umwana w'undi, kimwe ko n'umugore ari umwana w'undi, ejo n'ejo bundi ushobora kugira gutya ugasanga uhuye n'ibibazo byo gusenya kubera yuko hari ibyo utakoze. Umugabo ntabwo buri munsi umuha neza, mushobora kuvuga uti wenda mugabo wanjye ntabwo ndananiwe, ntabwo meze neza, akira ariko wihangane uko biriya bimeze kose. Umugabo aba akuzi ko uba uri umugore we. Igihe uba uryoshye aba abizi, cyangwa niba ubishye niba uryoshye nabyo aba abizi. Ukamuha, mugapanga wowe n'umugabo wawe, mugapanga. Baba bati sheri wanjye rero urabona ufite akazi nanjye mfite akandi, mba nananiwe, niyo naba nirirwa mu rugo ndananirwa kurusha umuntu urirwa mu rugo, burya mujye mumwubaha aravunika cyane, nubwo wowe utaba ubyumva. None rero ubwo mvunika, ubwo mba numva nananiwe, reka dupange umunsi umwe mu cyumweru cyangwa iminsi ibiri, tuzajya dukoramo sexe tukishimisha kabisa mu rwego rukomeye. Ibyo bintu mukaba mubizanyeho n'umugabo wawe. Noneho mu yindi minsi yabikenera umugabo wawe, bikamera nk'aho ari ukumufasha nyine kugira ngo atagenda mu cyukwe, ariko hakaba hari iminsi muzajya muganura kabisa. Ibyo bikaba bizwi, niko abantu benshi muri iyi minsi bubatse ingo. Ariko wowe uraceceka, nta ku wa mbere, nta ku cyumweru, nta munnyo, nta mukwaha. Rero bivuze ngo byanga byakunda hari ibintu muba mukwiriye gukora kandi mukagira gute, mukabigenza neza cyane. Rero Imana ikomeze ibarinde, ibahe umugisha, ndabakunda cyane.